dukomeje kubifuriza amahoro y'Imana abakurikiye Market Media Rwanda. Turabashimira mwebwe mwakoze subscribe, munatwandikira mutubwira yuko mudukurikira buri munsi. Hari n'abaduhamagara bakatubwira batese ikiganiro bimeze bite. Turabisegura tumaze igihe kinini tudakora, ariko ni impamvu zitandukanye, cyane ikibazo cyo kubona ibikoresho dukoresha ni ikibazo kidukomereye. Ari nayo mpamvu hari campaign ndi gushaka gutangira kugira ngo mwebwe mudufashe kugura ibikoresho rwose byo gukoresha ibi biganiro, kubera ko kubona kamera biragoye, kubona computer yo kweditinga biragoye, ariko nibura tubonye nka kamera, computer dushobora kuba twakwiyeranja tukajya dutira n'abandi. Si icyo ngicyo kizanye uyu munsi rero, ahubwo ni ukubabwira yuko tugiye kujya dushyiraho ibiganiro byerekeye ubuhinzi, kubera yuko twasanze abantu benshi bakora ibiganiro ariko segiteri y'ubuhinzi isa n'iyirengagijwe. Ndumva icano imwe yonyine njya mbonaho ibiganiro by'ubuhinzi, ariko nabo bajya muri tekinike zihambaye cyane ku rwego rw'abadogiteri. Twe turashaka no kujya tujya ku murima, tukajya mu cyaro, mu giturage, tugasanga umuhinzi aho aherereye, tukabaza abahinzi uko bakora ndetse iterambere ryabo, aho ubuhinzi bugeze uyu munsi. Ushobora kuba wenda we waragiye mu mujyi bakivanga amateke n'ibikoro n'intuze n'intoryi. Uyu munsi ntabwo ariko bimeze. Hari ikintu gikomeye cyane leta yakoze, iragenda izamura segiteri y'ubuhinzi, kuko ahantu henshi ubona yuko umuhinzi ntabwo akishingira ku mvura. Ibintu byo kuvomera cyangwa se tekinike yo kuvomera ubu ngubu iri hirya no hino mu gihugu, usanga umusaruro rwose uri kugenda uboneka. Igihe kinini cyane abantu bahoraga ikizuba cyatumaga inzara, ndetse abantu baturuka i Bugesera bageraho bahinduka nk'iciro ry'umugani mu gihugu, aho wasanga umuntu ari gusabiriza wamubaza utese turuka he, kugira ngo ntubuke i Bugesera. Mu bufatanye bw'akarere ndetse n'abaterankunga, tutibagiwe na guverinoma nyine, ariko ubuvugizi cyane Mutabazi na komite nyobozi Bravo Dushako, hari ibigaragara byagiye bigerwaho mu karere muyoboye. Ntabwo rero tuzibanda mu buhinzi gusa, tuzajya no mu bworozi, kubera ko kenshi burya ubuhinzi bujyana n'ubworozi. Niyo mpamvu n'ubworozi nabwo tuzabukomozaho, cyangwa se tuzajya tubuganiraho. Igihugu cyose tuzakigenda, ndetse n'ibinaba ngombwa tuzadutera n'ijisho hanze yacyo, turebe uburyo dushobora kwiteza imbere binyuze mu buhinzi ndetse n'ubworozi. Abana banywa amata, ndetse tutibagiwe ba se na ba nyina na ba sekuru na ba nyirakuru, kubera ko buriya amata ni meza cyane. Mu Kinyarwanda iyo umuntu akubwiye ati uragahorana amata, aba agututse neza, cyangwa se aba akwifurije ibyiza. Muri uyu mwaka wa 2025 nicyo tugiye gushyiraho ingufu cyane, ariko abanyeshuri bacu b'amashanyarazi ntibihebe, n'ubundi isomo ry'amashanyarazi rizakomeza uko ryari riri nyuma